nabandi ubwo abantu bakunda Rayon ese Fure wamenya bayikunda se Fure bibabwiye iki wamenya amakuru ko Rayon ngo ushaka kubigiye kugarura Julien Mete yabikoze umuti ibyo bintu wabyumvise icyambere yabikozeho umuti yabanza akabirukankana akababwira ati mujye kure y'ibiro byanjye cyo ni icyambere ikindi akigisha abantu umupira uko babona se ubona bakwicara bagatuza batamwirukana cyangwa bamuzana bamwiruka abarerega nabo barareba base wahora ubeshya abantu abareyo nabo barareba ikibazo nuko afata ibyemezo ko Julien Mete ntekereza ko n'umuntu wamwirukanye nawe aregreta hariya ninde sikubwa wa Yezura Jean Fidèle ntekereza ko nawe ashobora kuba aregreta haraje pressure ya Derby ngo agiye gukinisha abana bikazamo ariko ibi bintu birarambiranye abantu kandi abantu ntabwo baba muri Rayon gusa itimana ntabwo abantu baba muri Rayon gusa abo bantu bajya muri APR yababona ikabirukankana ejo bakirukankira aha ubusanga ari bamwe mu maekipe bashushanya gutya badakunda maekipe bakunda inda zabo iyo bigeze ku kintu bita noneho Recruitment amakipe yo mu Rwanda ntibazakubeshye Recruitment mu gihe cya Mercato ariko ngiye nacigiti none se Efurere nacigiti n'aba bantu b'i Kigali nta wazangira inama nk'ubu ngubu abakinnyi batangiye gukontaktwa n'abantu bari muri izi komisiyo turaje tuzigarukeho ni Gakwaya yarabizi kandi yatubwiye none se aba bantu ko babijeje ko bagiye kubazana muri Rayon kandi ari we uhedinze department ya technique yatubwiye ko bagiye gufatanya atubwiye n'impamvu bagiye bahitamo abo bantu oya ibi no gushaka kunga bareyo ubundi komisiyo ubwazo si ikibazo ariko experience dufite ya komisiyo nyinshi muri Rayon Sport no muri aya AS Kigali barimo bararyana bari abantu bamwe ari nabo bake umupira wo mu Rwanda Rayon Sport byarabaye kubwa Gacinya na bakimenyi na bangarambe byarabaye kubwa komisiyo nyinshi muri Rayon Sport nta experience nziza zifite rwose komisiyo ubwazo simbi zakabaye nziza kuba Prosperi Gakwaya Gacinya bakoranye bicarana ariko se nicyo zikora cyangwa Prosperi arahita ategeka Gakwaya ubundi se komisiyo niba byaragaragaye ko zishwana ubundi abakora muri Rayon Sport bose bafite akazi baba muze komisiyo Claude ari muye komisiyo hari umurusha gukora se Claude muhawe n'Imana nejo namubonye muri press conference nta komisiyo arimo we yibere mu bafana be nuko iyo motivation muregwa bamuye komisiyo hari uwamurushaga gukora se ntiyakoreraga Rayon yarahembwaga se ibi byose ukumva umuntu ngo ngiye ngo business zanjye ngo zanahangayitse ngo kubera Rayon Sport ariko arimo ararwana umuhenerezo yanga kugenda wabivuyemo iki si kikwereka ko aba bantu hari izindi nyungu baba bafite nagiye nkurikirana ahantu byavuye hose ngwa kuri iyo cano ariko Efuremu icyo nakubwiraga Kayiranga icyo kintu cya komisiyo uvuze nejo nakigarutseho buriya avantage yizi komisiyo zingana gutya z'abantu bangana gutya Kanyiza araje azitubwire y'umubare ungana gutya avantage nizo nke kurusha desavantage uzi urwego nka Rayon kumva ngo Murenza Budara bamuhaye amezi 3 yo gushyira ibintu ku murongo ugahita ushyiraho komisiyo z'abantu bagera muri 22 ahubwo se desavantage ziba zirimo n'izihe ufite igihe gito amezi ese wa mugani amezi 3 ziramarana n'amezi 3 25 umubare w'abantu bari muri izo komisiyo niwo munini kurusha igihe abantu bafite ubwo cyo kuyobora Gabriel Jesus yavunitse ACL mu kwezi kwa kabiri bakina na Mani muri FA Farenganye yavunitse mu kwa mbere amatariki ndumva ari nka 10 ni mu ntangiriro 12 Gabriel Jesus yavunitse muri 20 gutyo kwa kabiri ariko Gabriel Jesus ntaragaruka Rayon Sport abari kuri bench Rayon Sport baravuga ko Farenganye yanze gukina ngo yivumbuye uzi icyo abari muri iyo camp barimo bavuga camp is yazanye icyo kintu hari scripts ziba zanditswe muri uyu mupira ku nyungu z'abantu bamwe na bamwe ubwo se nabyo birashyirwa kuri
kuri ya nshuti yawe ngo yitwa Nyabyenda. oya ntabyo arimo ahubwo nawe bamushyize muri script erega nawe yandika script kandi ari n'abandi bandika Kaho. nawe ari muri iyo script ngo akorana nabo Faringanye buriya ni umuntu ujya mu myitozo sindimo mu defend n'abakinnyi babibabwira ni umuntu ujya mu myitozo niwe na resitora gusohoka Gabriel Jesus yavunitse ku itariki 13 z'ukwezi kwa mbere z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka Urumva ko utari kure yikorera. Faringanye yavunitse Muri 22 z'ukwa kabiri si ukwezi kurimo Yeah. ubuvuzi bwo mu Bwongereza Gabriel Jesus ntaragaruka barimo baramwintroduiza kuri fede match Hari n'umuntu urabona. Haruna oya ntawe Ah, okay. Haruna Feruze Rayon Sport tuzi nushaka ushyiremo ba mujyanama nushaka ushyiremo n'abaganga bentroduje gute Faringanye haraho yageze yisabira gym imyitozo yo ku ruhande kugira ngo akomere amaguru bamwentroduje gute